Reka ngusuze kandi nkwifuriza amahoro y'Imana wowe udukurikiye. Uyu munsi nyemerera tugaruke ku nkuru ziri kugenda zicicikana hirya no hino. Inkuru ziri kuvugwa cyane kuri iyi nkuru aho umukobwa yafashe umwana w'umuhungu ku ngufu, ibintu bidakunze gukorwa ndetse ibintu bigaragaza ko harimo abakobwa bafite umutima wa kinyamaswa. Umwana ukiri muto cyane bigaragara ko yamurutaga cyane kuko umukobwa afite imyaka 20, umuhungu akagira imyaka 14. Rero cyabaye ikibazo gikomeye cyane ndetse uyu mukobwa aza no kujyanwa mu rukiko aho yaburanye ndetse akemera icyaha. Reka rero dutangire twumva. Urukiko rwisumbuye rwa Gasabo ku itariki ya 18 Nyakanga 2025 ruzasoma urubanza rw'umukobwa w'imyaka 20 ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'umuhungu ku ngufu, ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'umuhungu w'imyaka 14. Uyu mwana w'umuhungu ni uwo mu rugo uwo mukobwa yakoragamo. Icyaha uwo mukobwa akurikiranyweho cyakozwe tariki ya 19 Mata 2025 mu murenge wa Kinyinya, akarere ka Gasabo, ubwo umubyeyi w'uyu mwana w'umuhungu wasambanyijwe yageraga iwe agasanga basambana. Ngo byari inshuro ya kabiri uwo mukobwa yari abikoreye uwo mwana. Mwibazwa rye mu nzego z'iperereza uwo mukobwa yemeye icyaha ndetse no mu rukiko nabwo aracyemera, asaba imbabazi. Icyaha cyo gusambanya umwana giteganywa kandi gihanishwa ingingo ya 14 y'itegeko nimero 059 rya 2023 yo kuwa 4 z'ukwa 12 2023 rihindura itegeko nomero 068 rya 2018 yo kuwa 30 z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Umuntu uhamijwe n'urukiko gusambanya umwana ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25. Iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana uri munsi y'imyaka 14, igihano kiba igifungo cya burundu. Iyo gusambanya umwana byakorewe ku mwana ufite cyangwa se urengeje imyaka 14 byamuteye indwara idakira cyangwa ubumuga, igihano kiba igifungo cya burundu. Aya mahano hakomeje gukorwa mu bihugu bigiye bitandukanye. Abenshi bavuga ko ari umudayimoni, gusa uyu mudayimoni ntago ari uzakatirwa. Ikindi, uyu mudayimoni nta kibazo uzahura nacyo, ahubwo ikibazo kizahura n'uyu nguyu mudayimoni yakoreyemo. Si byiza ko abantu bazajya bakora ibyaha bakitwaza dayimoni, kubera ko n'ubwonko bwabo bikora, ni ibitekerezo byabo. Bagomba kuzajya birengera n'ingaruka z'ibi byose. Wowe unyumva, haranira kuba umuntu nyamuntu, wirinda ibyaha, kubera ko iyo ukoze icyaha ukurikiranwa n'amategeko, nta hantu ushobora kuyahungira. Ukora icyaha kikuryoheye, ariko iyo ugeze muri gereza utangira kwicuza. Dore nk'uyu mwana w'umukobwa yatangiye no kwiyemerera icyaha, bisobanuye ko yicuza. Gusa ibyo ntibyakuraho igihano yahawe cyangwa se azahabwa. Reka dutegereze isomwa ry'uru rubanza ikizavamo. Reka ngushimire wari udukurikiye, naho akagaruka. Ciao ciao. Imana ibarinde.